Tasarga toda tremeraizo. Turutse muri koruneli yaritewe na bugingo kimu ngenda imana erike ngenda imana erike ngenda imana kokora hagenda nkuko izina rya ribivuga imana iyobora inzira ze iziganisha mwizamu rya mukura umupira ugongesha umutwe umutwe umeze nk'uwisekurume intama gonga n'umutwe umupira ushyira mu nkanka y'izamu gonga neza cyane kiba kiranyoye reyo cyane kabisa ngenda imana Eric zamu ku mupira wo kubita poto widunda mu izamu ry'ikipe ya Mukura Victory Sport Bugingo Akimu yari yabigerageje kenshi kuri imipira y'imiterekano ariko noneho birakunze Bugingo Akimu urakuramo kona nziza cyane Ngenda Imana Eric nkuko asanzwe arokora Rayon Sport azamuka ku mutwe awutarakamo kabisa Mukura Victory ubusa ikipe ya Rayon Sport baterekamo igitego cyabo cya mbere ku munota wa 67 ya mitwe ya Eric kabisa imwe yagiye kubita ibikombe by'amahoro bakabitwara imwe yagiye kubita induru zikavuga Eric Ngenda Imana Gasongo terekamo igitego kabisa cy'umuntu w'umugabo agishyira mu nkanka hariya cyane kabisa mutwe wa atari kabisa muzamo Sebwato aravuga ati nta musaruro hama ariko uyu munsi ndaruhamye cyane yalla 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 nyuma reka nibwirira bariyo Ngenda Imana Eric